kwizihiza ubuzima bwa Kizito Mihigo i Buruseli mu Bubiligi hari ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka wa 2022. Ukwezi kwa karindwi ni Nyakanga mu mezi y'Ikinyarwanda. Urwibutso kwiye ruzubakwa kandi ruzubakwa mazabatu gutarama kwisi baburi tuze Kizito Mihigo uri intwari Nyeramihirwe ihuza intwari rekuririmbe. Kizito Mihigo urwibutso kwiye ruzubakwa kandi ruzubahwa. Ni bumwe mu butumwa bwinshi twumvise kuri wa gatandatu tariki 23 Nyakanga ariko kwa karindwi muri mwaka wa 2022, umunsi w'ibirori byo kwizihiza ubuzima bwa Kizito Mihigo. Kizito Mihigo wagombye kuba yujuje imyaka 41 y'amavuko, imyaka yo kubaho, imyaka yo kurama no kuramuka. Hari ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa karindwi ariko Nyakanga umwaka wa 1981 Kizito Mihigo abonera izuba ikibeho mu Rwanda. Benshi mu bitabiriye ibirori byo kwizihiza ubuzima bwa Kizito bavuze ku butumwa bwe Kizito Mihigo, urukundo n'ubwiyunge, ndetse izo ndangagaciro mu buzima bwa Kizito Mihigo nizo zahagurukije abantu benshi baturutse imihanda yose hafi na kure y'Ububiligi baje kwibuka no kwizihiza ubuzima bwa Kizito Mihigo. Kandi rero byaragaragaye koko aho ibyo birori byabereye, bimwe by'amoko utututsi bitandukanye abanyarwanda byarahatinye, abahahuriye bose bari abantu. Kwibuka ubuzima bwa Kizito Mihigo, umuntu umuhanzi n'umuhuza, ni ibirori byateguwe kandi yibiyorwa n'umuryango KMP Kizito Mihigo pour la paix, ishami ryawo ryo mu Bubiligi. Ibyo birori byo kwizihiza ubuzima bwa Kizito Mihigo, umuhanzi n'umuhuza, ngo byaba byarabereye ahantu henshi, cyane cyane mu mitima y'abamumenye, yabo babanye na benshi bakozweho n'ubutumwa bwe, ari mu byo yakoze, mu byo yavuze no mu migirire ye. Kwikondera Libre twashoboye kumenya ko mu gihugu cy'Ububiligi ibi birori byabereye i Buruseli ni Louvain-la-Neuve. Aha i Louvain-la-Neuve niho Kizito yahuriye na Musenyeri Leonard, umwe mu bahoze ari abashumba ba Kiliziya Gatolika mu Bubiligi. Twanyarukiye mu birori byabereye i Buruseli mu Bubiligi. Ni mukanya hamwe na Agnes Mukarugomwa, nanjye Vestina Umugwaneza. Tubasuhuze mwese abadukurikiye kuri ijwi ry'impunzi n'abageraniwe, Ikondera Libre, ikondera ryigenga. Ese muraho, mugira amahoro. Kwizihiza ubuzima bwa Kizito Mihigo ni ibirori byatangijwe n'igitambo cya misa i Buruseli mu Bubiligi. Misa yabereye muri Kiliziya yitiriwe Mutagatifu Yosefu muri commune ya Anderlecht. Nyuma y'igitambo cya misa, abitabiriye ibirori byo kwizihiza ubuzima bwa Kizito Mihigo bongeye guteranira mu cyumba cy'inzu yari hafi aho bita Het Gildenhuis muri commune ya Anderlecht. Bakomeza gusangira ku butumwa bwa Kizito Mihigo mu busabane n'ibyishimo byinshi, ari nako basangira n'ibitunga umubiri. Uko gusangira byatangijwe n'isengesho ryayobowe na Nkubito Jean Claude, uri mu bamenye Kizito Mihigo. Umwe mu bahagarariye KMP mu gihugu cy'Ububiligi yibukije abari aho icyo KMP icyo ari cyo n'icyo igamije: gukomeza ubutumwa bwa Kizito Mihigo, urukundo, imbabazi n'ubwiyunge. Twamenyesha ko mbere y'uko Kizito afungwa mu mwaka wa 2014, Fondation KMP yari imaze kugira abanyamuryango 814, ariko ngo abamusuye mu buroko ni 12 gusa. Ubuhamya bwinshi bwaratanzwe burebana n'ubutumwa Kizito yasize, ari nako abantu bakomeza kuririmba no kubyina indirimbo za Kizito. Abana nabo bashyizeho akabo, baririmbana na Kizito indirimbo ye Vive le pardon, ngo harakabaho imbabazi. Abakuranye na Kizito Mihigo iyo mu maseminari
baririmbye indirimbo ngo atigeze ashyira ahagaragara. Havuzwe cyane urukundo, imbabazi n'ubwiyunge, imisemburo ikomeye itera umuntu kubaho mu mahoro no kurangiza ubuzima mu byishimo. Vivre en paix et mourir heureux. Ubuzima bwa Kizito bwizihijwe kuri itariki 23 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka wa 2022. Ese ubwo buzima ni ubuhe? Ubuzima bwa Kizito ni burebure. Reka tubanyuriremo muri make ibyo twamenye ku buzima bwe twifashishije ibyo yasize yanditse n'ibyo yaririmbye. Turifashisha igitabo cye Embrasser la réconciliation pour vivre en paix et mourir heureux. Kizito Mihigo wujuje imyaka 41 y'amavuko yavutse ku itariki ya 25 Nyakanga ariko kwezi kwa karindwi mu mwaka w'1981. Yavukiye Ikibeho ahahoze ari muri prefecture ya Gikongoro. Ku myaka ye 12 n'amezi 9 yahungiye Burundi mu gihe cy'ubwicanyi mu gihe cya jenoside yahitanye sumubyara Buguzi Auguste mu mwaka w'1994. Kizito ahungutse agarutse mu Rwanda ngo yaba yarashatse kuba Kadogo, umusirikare ngo agamije kuzahorera se umubyara. Abari bashinzwe kwinjiza mu gisirikare ngo baramwangiye ko ngo yari akiri muto cyane. Kizito ngo wari ufite umujinya mwinshi kubera urupfu rwa se ngo yakubise benshi muri bagenzi be b'abahutu biganaga. Ibi ngo bikaba byarababaje cyane Kizito Mihigo wabisabiye imbabazi kenshi. Ubwo rwango n'umujinya ngo yabanye nabyo kugeza mu mwaka w'1996 yinjiye mu seminari nto y'Ibutare. Aho muri seminari nto Kizito yari afite ibintu bibiri akunda: karate no kuririmba. Kuririmba indirimbo z'Imana byatumye ashinga korali mu kigo. Mu mwaka w'1998 Kizito yaramaze kugira korali ikomeye mu kigo aho mu seminari i Butare. Muri uwo mwaka ngo hari abana b'abahutu baje kwigana nawe ndetse banifuza kujya muri korali ya Kizito. Ibyo ngo yahise abyemera. Icyakora ngo ntibyamuguye neza kuko benshi baramutukaga ngo akakanya wirengagije urupfu rwa so. Kizito yanze kujya mu karindi k'abamusabaga kwirukana abana b'abahutu muri korali, abifashijwemo cyane cyane n'isengesho rye rya buri munsi ryagiraga riti: Seigneur, continue à me libérer intérieurement et donne-moi la paix du cœur. Ngo Nyagasani, komeza uhambure ibinziritse kandi umpere umutima amahoro. Kizito Mihigo ngo yaravugaga ati aba bana ni abazizi iki? Bahuriye n'ibyo ababyeyi babo baba barakoze. Kizito arangije seminari nto y'Ibutare ngo yagiye i Kigali. Ubuyobozi bwa korali yo mu seminari Butare abusigira umwe mu baririmbanaga avuga ko yari umwana w'umuhutu. Aho i Kigali Kizito yagiye muri korali do Kigali, korali izwi cyane yashinzwe na Ngirumpatse Matayo mwaka w'1966. Benshi ngo batutse Kizito kuko ngo aririmbana n'abajenosideri. Bamwe mu bamumereye nabi ngo harimo Padiri Eustache Butera wayoboraga Collège Saint André y'i Kigali. Kizito ati uwo muntu uvuga ko akorera Imana yanteye iseseme. Cet homme qui dit servir Dieu m'a dégoûté. Ibi ni Kizito bivuga ni ku rupapuro rwa 16 mu gitabo Embrasser la réconciliation. Mu mwaka w'2003 Kizito Mihigo yagiye i Burayi kwiga iby'umuziki. Yabaga kenshi mu Bufaransa no mu Bubiligi. Yakundaga kuyobora ibitaramo by'indirimbo z'Imana ari mu Bufaransa ari no mu Bubiligi. Mu gitambo cya misa yaririmbyemo Iruvera Neve mu Bubiligi yatumiye Musenyeri Leonard. Baraganira noneho Kizito amubaza ukuntu yakwinjira mu bihaye Imana. Icyo gihe Musenyeri Leonard yaramubwiye ati ubwo wakorera kiliziya nk'umuririmbyi rero. Ariko uwo munsi w'igitambo cya misa kitabiriwe n'abantu benshi, abatutsi baramushimaga ngo yaririmbye neza, ngo ariko ntazongere gutumira abahutu. Abahutu nabo bati bariya abatutsi ubibagirwe nta nubwo bazi Imana. Aha Kizito Mihigo cyane cyane avuga umupadiri ngo wari uturutse Luxembourg ngo warokotse ubwicanyi. We ngo yabwiye Kizito imbona nkubone ko atazongera kugaruka mu bitaramo bya Kizito kubera ko biba birimo abahutu.
Kizito ati ndibuka inshuti yanjye y'umututsi wambwiye ngo Kizito ndagushimira ko waririmbye mu misa umwana wanjye abatizwa. Atari ko se mbwira ni ukuri kujya no mu misa z'abahutu? Kizito nanone ati hari umugore w'umuhutukazi wari ufite abana twuzura yarambwiye ngo Kizito uririmba neza, rero wari ukwiye gucika mu batutsi ba Kagame si n'abakristo. Igisubizo Kizito yagabo bose yarababwiraga ngo nta misa y'abahutu gusa, nta misa y'abatutsi gusa. Kizito ati yego byatangaje benshi, atariko nge numvaga nishimiye kuba umuririmbyi w'ubwiyunge. Mu gihe Kizito yari i Burayi yaje gukundana n'umukobwa wari utuye mu Bubiligi, umukobwa ngo w'umututsikazi ubana na nyina, ngo akaba yarakuriye i Burundi. Urukundo rwabo rwamaze amezi 8 gusa, kuko ngo uwo mukobwa n'ababyeyi be ntibihanganiye ko Kizito avugana n'abahutu. Il ne supportait pas que je fréquente les milieux hutus de la communauté rwandaise. Iyo nabaga ndi iwabo ababyeyi be bancurangiraga imitoma, ariko naba nkisohoka iwabo ngo bakabwira umukobwa wabo ngo il ne faudra pas suivre Kizito dans ses fréquentations hutu, ngo uzirinde kujyana na Kizito mu nshuti ze z'abahutu. Ati ngiki cyatumye urukundo rwacu rutarenza amezi 8. Kizito ati kandi abakobwa bose b'abanyarwanda twagiye dukundana, twagiye dupfuko uko gushaka urwo rwango n'agasuzuguro k'ubwoko butari ubwabo. Kizito ati nzahitamo kuba ngenyine aho kubana n'abahezanguni. Ati mais quoi qu'il arrive, je serai toujours fier d'avoir choisi de rester seul au lieu d'accepter l'extrémisme. M'embrasser, c'est embrasser la réconciliation. Kumhobera n'uguhobera ubwiyunge. Vestina icyo twabwira abatwumva nuko Kizito Mihigo ngo mbere yo guhura n'uyu mukobwa w'i Burayi, Kizito yagize inshuti mu bwana bwe yahaye izina cyangwa yitwaga Blandine, ndetse ngo wavuzwe cyane mu Rwanda ko ngo ari fiancé wa Kizito. Uyu Blandine ngo ni umuhutukazi, si umubyara na nyina baje gufungirwa mu buroko ku Karubanda barega uruhare ngo baba baragize muri jenoside, ndetse nyina we ngo yaje kugwa mu buroko sararekurwa. Se wa Blandine rero ngo yaba ngo ari mu bishe buguzi se wa Kizito. Kizito avuye i Burayi agiye mu kiruhuko mu Rwanda, yagiye kureba Blandine baganira ku babare bwabo, ari nako Kizito amugaragariza ko atibagiwe kandi ko akimufitiye urukundo bagiranye. Ndetse Kizito yagiye kureba se wa Blandine avuye mu buroko. Kizito ati naramubabariye rwose, ati naho Blandine n'abandi bana bose ntawe ukwiye kuzizwa ibyo se cyangwa sekuru yaba yarakoze. Vestina ariko mu gitabo cya Kizito avuga ko yaje guhura n'urukundo nyarwo. Ati aho mu Bubiligi nahahuriye n'umupadiri w'umunyarwanda, Padiri Augustin Mbandahe wayoboraga Paroisse Saint Joseph de Glim. Uyu Padiri Mbandahe arazwi mu Rwanda kubera indirimbo nyinshi ze yahimbye akiri umuseminari. Mbandahe agakunda indirimbo za Kizito. Kizito yabaga ari kwa Mbandahe kenshi, ndetse misa zo ku cyumweru yacurangaga orgue ya Paroisse. Aho rero Kizito yaje kuhahurira n'umuryango wa Pierre de Marton na Ghislaine Scocard. Baramwikundira cyane bigera naho bamugira umwana wabo enfant adoptif mu buryo bwemewe n'amategeko yo mu Bubiligi. Urukiko rwa Nivelles rubitangaza mu mwaka wa 2009. Uyu muryango utari warigeze ugira umwana wakunze Kizito cyane. Urwo rukundo arwita urw'Imana nyarwo. La rencontre avec mes parents adoptifs et ma relation avec eux, c'est quelque chose de sacré. C'est pour moi un clin d'œil de l'amour vrai de Dieu dans ma vie. Kizito yasubiye mu Rwanda. Vestina nibyo Kizito asubiye mu Rwanda. Ubwo ngo mu kwezi kwa 4 ku mwaka wa 2010 yasabye guhura na Perezida Kagame kugira ngo amushimire ko yaramuhaye amahirwe yo kujya kwiga i Burayi. Kizito ati turi mu kwezi kwa 4 umwaka wa 2010, Perezida Kagame yemeye kunyakira. Fata taxi, tugeze ku irembo kwa Perezida, taxi barayisatse bavuga ko idashobora kwinjira kwa Perezida kuko ngo idasa neza.
pas assez propre pour entrer dans cet endroit. Ubwo mvuye muri iyo taxi, umusirikare unyoboye yanyicaje muri bingaro. Ntangira kureba televiziyo, ntegereje Perezida Kagame. Bidatinze Perezida Kagame yaraje, arambaza ati bite. Ubwo ntangira kuvuga uwo ndi we, uko mbayeho nyuma ya jenoside n'ibyo ngerageza gukora mu rwego rw'imbabazi n'ubwiyunge. Mubwira igitaramo nteganya gukorera muri Hotel Serena mu rwego rwo gushaka amafaranga yo gutangiza Fondation KMP. Ndetse ko nzaba ndi kumwe na Bamporiki Edouard. Perezida Kagame ati Bamporiki muri kumwe mwatanga ubutumwa bwiza. Atahubwo reka nze ndebe inshuti zanjye zikora amafilime zibaze niba ubuhamya bwanyu mwembi butakorerwa filimi ku bwiyunge. Akiva kwa Perezida Kagame yahise ajya kureba Bamporiki kumubwira ko bagiye kuba abahamya b'ubwiyunge. Bamporiki ati ubwo wahuye na bosi nanjye nshaka ko nyakira. Bamporiki nawe koko yaje kujya kwa Perezida yakirwa n'umudamu we. Kizito yongeye kwakirwa na Perezida Kagame mu mwaka ukurikiyeho w'2011 mu kwezi kwa kane. Yari agiye gusaba Perezida imfashanyo mu mishinga ye y'ubwiyunge. Inkunga yarayibonye y'amafaranga miliyoni 40 z'amafaranga y'amanyarwanda. Kizito akomeza ibitaramo by'indirimbo ze z'Imana mu mashuri, mu buroko no mu maparuwasi menshi. Mu mwaka w'2011 yahawe igikombe Sirwa Celebrating Young Rwandan Archivers kubera ibikorwa bye bigamije amahoro n'ubwiyunge. Icyo gikombe yagishyikirijwe na madamu wa Perezida Kagame. Urukundo rwa Kizito n'ubutegetsi ntirwatinze gushwanyuka, dore ko Kizito yari yaranze kujya mu ishyaka, yaranze no kurahira, ndetse akanegura gahunda zimwe za leta nka Ndi Umunyarwanda. Mu mwaka wa 2014 Kizito yasohoye igisobanuro cy'urupfu, indirimbo bamwe bafashe kwipfobya jenoside ikanenga n'umutegetsi bwa FPR. Ubwiza, ibyiza, ibya Kizito byose bitangira guhindura isura, birandura pe. Indirimbo ibuzwa kongera gucurangwa no kuririmbwa aho ariho hose. Ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa kane mu mwaka wa 2014 Kizito baramushimuta. Nyamara ngo yari yateganije gusohora indirimbo ngo yakekaga ko leta yari gukunda ngo yitwa Inzigo yarazingutse. Nyuma yo gushimutwa mu kwa kane mu mwaka wa 2014 yafungiwe ahantu hatazwi. Nyuma aza gucibwa urubanza ku mugaragaro. Ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2015 Kizito Mihigo yakatiwe igifungo cy'imyaka 10. Mu buroko Kizito yakomeje ubutumwa bwe bwo kwigisha imbabazi n'ubwiyunge. Hagati aho ya Fondation KMP irakora, ndetse ubwo ngo yari ifite abanyamuryango 114, ariko 12 bonyine nibo basuye Kizito mu buroko. Naho abo umuryango wanjye ni Kizito, naho umuryango wanjye mama na bene mama bambaye hafi. Uwa gatanu bazaga kunsura mu buroko, ariko abagabo babashiki banjye ubwo ni baramu banjye nta numwe wansuye. Bashiki banjye bazaga bonyine. Ba data wacu, ba mama wacu n'ababyara banjye nabo baje kundeba mu buroko byaratinze. N'abari mu buyobozi bw'igihugu batawemaga kunshima, nta numwe wansuye muri prison. Ku itariki ya 14 Nzeri ariko kwezi kwa 9 mu mwaka wa 2018 Kizito yarafunguwe ku mbabazi za Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ku itariki ya 13 Gashyantare ariko kwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2020 Kizito yongeye gufatwa arafungwa. Ku itariki ya 16 z'uko kwezi Gashyantare nyine Kizito arapfa, agwa mu cyumba yarafungiyemo i Kigali mu gihugu cy'u Rwanda. None se muri ibi byose niki abantu bizihije muri Kizito Mihigo? Ni umurage w'urukundo nk'uko Kizito yabyanditse ni ku rupapuro rwa 274 Rwanda embrasser la réconciliation. Urukundo ni ingufu zituma tubabarira kandi tukifuriza undi ikiza. Ati naho kubabarira ni icyanzu kidufasha kumva akababaro kundi, kwicisha bugufi, kubabarira no gukundana. Impamvu zo kwizihiza ubuzima bwa Kizito
ni mu ndirimbo ze cyane cyane iteme no mu gitabo Embrasser la réconciliation. M'embrasser, c'est embrasser la réconciliation. Kumpobera ni uguhobera ubwiyunge. dore intego yanjye ya mbere ukubera isi yose umunyu utubutse zifashisha agahinda n'akababaro nagize abandi ibyishimo ariko sinzigera nkoresha ibyishimo nahawe ngo mbababaze nyagasana zabiduhamo ubuzima budashira nzaba igikoresho cy'amahoro y'Imana aho urwango rwashinze ibirindiro kire y'urukundo ahari ubugome n'akababaro kire y'imbabazi zawe aho amakosa n'ibinyoma byateye amatako nzajyana y'ukuri ahatura abantu bashidikanya nzahamya ukwera ahagaje abantu bihebye nzawumuhamya w'ukwizera aho umwijima n'ibibi byawo byateye intebe nzahatunga urumuri akababaro kanjye kazababyarira iseko iseko itera urumbeza mana sigashake guhozwa mbere yo guhoza mana sigashake kumva mbere yo kumva abandi sigashake